Impano reka tuzishyikirize. Inshuti n'umuryango barateranye, abaturanyi nabo batanga impano, abariringira twe duhimbaza Imana, tubifuriza urugo ruhire. Inshuti n'umuryango barateranye, abaturanyi nabo batanga impano, abaririmbira twe duhimbaza. Muhe mikorofone. Ni ukuvuga ngo rero yafashe umwanya aransura iwanjye, ambwira ko ku itariki ya 10 azaba afite ubukwe. Niyo mpamvu rero nanjye n'ubufasha natwe twamugeneye, kubera ko twabonye ari umuntu ukunda amasengesho cyane, tuyipfunyika. Icyatuma ati nzahora nifuza icyatuma unezerwa, yewe mugeni mwiza utega amatwi wumve uko umugabo wawe wagukunze akubwira ati naragukunze, nifuza ko tubana, mbimenyesha Imana irabishima cyane, ati none nzagukunda kandi ngukundwa akaze. Uwo ni umugambi nafashe kuva kera, ati nzahora nirinda icyatuma ubabara, ati nzahora nifuza icyatuma unezerwa. Niyo mpamvu impano twabateguriye twifuza kuyibagezaho bombi. Amen. Ati yewe mugabo nawe utega amatwi wumve uko umugeni wawe wagukunze akubwira, ati kuko wankunze ukabigaragaza, nanjye nsezeranye kuzagukunda iteka, nzaba umujyanama kandi nkumara irungu, nzakubaha cyane mu buzima bwacu bwose, nzahora nirinda icyatuma ubabara, nzahora nifuza icyatuma unezerwa. Yewe mugabo nawe utega amatwi wumve uko umugeni wawe wagukunze akubwira, ati kuko wankunze ukabigaragaza, nanjye nsezeranye kuzagukunda iteka, nzaba umujyanama kandi nkumara irungu, nzakubaha cyane mu buzima bwacu bwose. Amen. Umunsi wacu barawishimiye na Dorokasi n'Ecomo n'abandi bavuye tubona abana bacu ko badukoreye byiza, duhitamo kugira ngo tubakorere raporo Akaba izina gateye mu byuma, umva mwari wanjye cyane utazi, ariko Israel nawe rukakira nk'uko nawe aririmba. Murakoze rero Dorokasi mu ituro rya Beteli, ni ukuri mwenda mubyara kandi mukarera, impano zanyu ntabwo zisondetse, muragasaza mudashonje, murahishuwe mu ijuru ubwami bw'ijuru. Imana ibagire neza. Umuhati wanyu ntabwo ari uwusa ku mwami, ntabwo ari uwusa. Mutambuke rero mwenzi kandi mwakoze ku mbuto zanyu, baravuga muti turabaka ibyibo binini, ufite ibyibo bitandukanye n'iby'ahandi hantu nabonye. Jamani, bazanye ibyibo birimo 9 bisa nk'ibiro 18, byose baterateranyije maze baravuga bati abana bacu bazavuge neza. Israel we ntabwo uzaha mu kwa kane, mu kwa gatanu no mu kwa gatandatu, kandi ntuzabura imbuto mu kwa munani no kwa cyenda. Kandi bakomeje guha impano, n'ubu bari kubwira bati Reka abo batanze izi mpano nka Dorcas baze sohoke twe dukomeze igikorwa cyacu, baguhereza n'impano y'indirimbo. Nanjye naje nkavuga nti mbifurije ukwezi kwiza kwa buki, muzakomeze ubuzima bwanyu bwose, muzahore muri mu kwezi kwa buki. Urukundo rwanyu rukazahore. Indirimbo yihuse ni ugucunguza. Ndashaka ko turangiza ubukwe izuba rikiva abantu bagataha. Yesu abarerawe, urugo rwanyu ruzaba ijuru rito. Mwemere Yesu abayobore, mwemere Yesu abarerawe, urugo rwanyu ruzaba ijuru rito. Ati umugore ni wowe nikundira, urukundo rwanjye ni wowe narugeneye, nzaruguha maze bose babibone. Umva amagambo y'umugabo wawe mwiza, ati umugore ni wowe nikundira, urukundo rwanjye ni wowe narugeneye, nzaruguha maze bose babibone. Umugore wawe mwiza, ati umugabo ni wowe nikundira, urugo wakunze ukabigaragaza, nanjye nzakubera uwo guhumura. Mwemere Yesu abayobore, mwemere Yesu abane nawe, urugo rwanyu ruzabe Yesu abane nawe, urugo rwanyu ruzabe ijuru rito. Gushima Imana yabahujije, muzabone bose ko muberanye, muzabyare ntimuzatandukane, urugo rwanyu ruzaba ijuru rito. Mwemere Yesu abayobore, mwemere Yesu abane nawe, urugo rwanyu ruzaba ijuru rito. Komerezanya na Leonique gake gake, ariko mukomezanye musubire mu myanya yanyu, kuko yagize dufite Munyakabere bose ni impanga. Nkumva rero ijambo nyamukuru mwari mufite Zakariya, n'ubundi mwatwemerera mukaribwira. Umukwe w'Urushasha cyangwa se abana bacu bifuza kubashyigikira, kandi rero uburyo bwo kubashyigikiramo ni ukubashishura. Dore Munyakabere, nibyo icyo Kinyarwanda si kiri kumvikana. Nibyo rero ndi kumwe n'abana hariya bafite imishishura, nkaba nifuza ko babizana mukabyakira. Asigaye urugo rw'abana bacu rugakomera. Nibyo urabugize, maze irindi jambo turarikurikizaho. Murakoze cyane. Amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha, dore uduhaye umwaka nyamibwa we, amatage n'irungu mwakuze uteteshwa nk'abakubya, ukundwa n'indahemuka basaza bawe, murabe hose nyamibwa, tuzahora tugusura. Mishyashya akaba bakeneye umwanya. Murakoze. Nshuti mwanya wanjye by'ibishishura ndetse n'ibishingirwa byose twakubiye hamwe kubwo gucuruza. Rero nagiraga ngo umukobwa wacu n'ubundi ni umuhinzi, tukaba dufite imbuto y'amasaka, dufite imbuto y'ibigori, dufite imbuto y'uburo, dufite ibitoki, dufite byose birahari, n'ibikoresho birahari, n'ibindi byinshi cyane. Ni ukwihera amaso bya bitoki twavugaga, dore ngibyo. Rero kumuriza ubwo yahageze yari yamubuze, yamfasha kubera twaje tunyiga intambwe, dore ko ibirenge bijimbukuje imbere. Data rero ibyo wantumye ndabisohoje nk'uko wambwiye, reka nkwakire. Ntabwo tugomba kurebera abana bacu babe abaseke kandi twarababyaye. Nk'umuryango rero w'Abagesera bakoma kwa Kimenyi, Kimenyi ubazimya baburegera b'abazirankende. Data rero ibyo wampaye, hano hari amasuka tuzanye. Aya masuka rero ntabwo ari Kirinya, ahubwo ararimishwe. Ngaya mwese murayabona. Aya masuka rero ntabwo ahangitse, ni made in Rwanda, yakorewe mu Rwanda. Umukobwa rero wacu yari nyiramirimo, ibi bigaragaza yuko agomba gukura amaboko mu mufuka nk'uko yari abisanganywe, maze inkoko yabika akegura isuka akajya ku murimo. Tunasanzwe dufite imbuto, nuko habaye hatoya ya mbuto ya kinyarwanda, twazanye amakoma, twazanye uburo, twazanye inzuzi, dore iby'iwacu by'iki gitoki. Nanone mu byo twazanye dufite umutiba, ukaba ufite ibyo usobanura. Umutiba ugasobanura kugira ubutunzi, ndetse bakagira inka n'ibintu, kandi bakazagira ishya n'ihirwe mu rugo rwabo. Nanone umukobwa wacu umwari, aho yabaga ari mu gikari akubye akabero aboha inyegamo, ngibi imirimo y'abakobwa yakoraga nayo twayigaragaje. Nanone rero hari ibikoresho bitandukanye, hariho ahangaha hariho ibikoresho, hariho amasafuriya, hariho n'amabase yayandi azakoresha mu isuku. Ari amasafuriya rero n'inkono. Azatekamo ibyo kurya, azakiza abaje bamugana. Dufite hano rero ibikoresho bitandukanye mu rugo rwacu. Rero turarya kandi turanywa. Ahangaha rero hakaboneka n'ibinyobwa, mbese nkaho navuze ngo aya ni amarwa y'amahore kandi atanga amahoro. Muzehe, nagusubiza ijambo, ubundi ibyo wantumye. Uko bimeze, urugo rushasha rugenda rwubaka rukomeye, kandi nk'uko twabivuze uhereye rwose, umwana nta gihe akura ngo ahora ari umwana iteka. Tuzakomeza dufatanye kumureba nk'uko twabyifuza. Ntekereje nuko ndikureba amaso yanjye, ndi kubona ko ugeze ku Basinga kwisanga, ni ukuvuga ngo ubumwe bwacu. Ndi kwitegereza nkareba nkumva ndi kumwenyura. Mu ncamake, udakoreye uru rugo rwacu rusha. Muri makeya, nanjye uhagaze aha ngaha ndi kwitegereza nkamwenyura, nkabona ko utaganye Ubusinga aba yibeshe. Muri makeya, ndagushimiye ko umpaye ibyangombwa by'ingenzi bigomba kumfasha mu buzima bwanjye bwa buri munsi, ukaba ushyigikiye muri iki gikorwa cyo kubakira abana bacu. Tubonye isuka, tubonye icyo kuvoma, tubonye inkono ndetse n'umutemeri. Muri makeya, muri iki gikorwa cyo kubakira abana bacu, ndakimushimiye. Imana iguhe umugisha kandi uzahorane abageni.